Blog Talk Radio. bakunzi ba radio iteme twongeye kubasuhuza tubifuriza amahoro y'Imana aho muri hose. Ni yashirika Imana uri bubaganirize kandi uyobora iki kiganiro. Nkaba nshaka kubanza kumva niba abantu twatumiye muri iki kiganiro umunsi batwumva, none nkabana kubasangiza insanganyamatsiko yacyo. Pastor Simeon Ndwaniye, mwamutwumva neza? Turabumva bwana Kamana, n'amahoro. Mukomere cyane, n'amahoro mukomere cyane. Bwana Mahoro Elia, muratwumva neza? Turi kumwe cyane, ndabumva. Mukomere cyane namwe. Ubwo rero reka maze mashimire ku mwanya mwafashe, nzi ko abantu bafite inshingano nyinshi cyane muri ubu buzima bw'inaha,
ariko no gufata uyu mwanya kugira ngo muganirize abanyarwanda nabyo ni igikorwa gikomeye cyane, nkaba nongeye kubashimira byimaze. Ariko ndashaka no gushimira abantu muri studio kubera ukuntu badufasha buri munsi kugira ngo tubashe gukora ibiganiro byacu, ndetse n'aka karirimbo bari banyujemo ngewe rwose kanyuze numvise ari keza cyane, ahubwo ndaza gusaba uko kitwa nongere kukumva ikiganiro kirangiye. ubwo rero turi mu kiganiro cyitwa umuco, amadini n'ubukangurambaga. Ni ikiganiro mu by'ukuri kigamije gukangura imbaga, kigamije kwerekana uburyo ubufatanye cyangwa se umubano mwiza n'ireme ryabyo byasenyutse mu Rwanda, tukaba rero tuganiriza abanyarwanda kugira ngo twongere twubake ibyo bintu, kugira ngo abantu bagire uburyo bongera kubana neza, ibintu by'imico ya mpemuke ndamuke ntibindeba, cyangwa se no kurebera ibintu bijyanye n'akarengane babe babirwanya. Kandi kubirwanya ntabwo ari gufata imbunda cyangwa gufunga ingumi cyangwa se kuvuga nabi, ahubwo no kwitandukanya n'ibyo bikorwa bibi cyane. Rero muri iki kiganiro ngira ngo nibutse abatwumva ko twatangiriye ku kiganiro cy'abisilamu, aho twerekanye uburyo leta y'u Rwanda iyobowe na perezida Paul Kagame ifite ukuntu icengera inzego z'amadini cyangwa se inzego za sivile igamije gukontorora abantu, mbese kugira kontrole ku bantu. Nyuma yaho twaganiriye n'abantu biciwe mu gihe cya jenoside, ariko na nyuma yaho bakongera bakicirwa. Uyu munsi rero cyari ikiganiro cya gatatu, aho tuza kuganira n'abantu bo mu idini ry'abadive, abadivantiste b'umunsi wa karindwi. Baraza kutubwira amahame y'iryo dini, batubwire indangagaciro zaryo binyuze no mu mateka yaryo ku isi no mu Rwanda, noneho bagire n'ubutumwa baha abanyarwanda bo muri iryo dini cyangwa n'abandi ku bijyanye n'akarengane abantu bahura nako buri munsi. Ubwo rero ntatinze nagira ngo mbaze Pastor Simeon akabazo gato cyane. Ese wafata umwanya utari munini ukatubwira mu minota mikeya inkomoko y'itorero ry'abadivantiste b'umunsi wa karindwi ku isi, hanyuma wenda ukatubwira n'uko byageze mu Rwanda n'ibibazo byahuye nabyo mu bihe byabyo bya mbere byo gushinga imizi, mbese akantu kameze nka historique y'idini ry'abadive. Hanyuma numara kubidusangiza ndaza kubaza na bwana Elia nawe agira icyo yongeraho cyangwa nawe akunganire kuri iyo ngingo. Ubwo rero ntatinze Pastor Simeon wadusangiza kuri iki kibazo. Cyakora wenda hari akantu nibagiwe gatoya, ndagira ngo Pastor Simeon niba bitakugoye ufate rwose iminota udusengere kugira ngo ikiganiro kigende neza. Nyuma yaho tureta tujya kuri iki kibazo. Reka dusenge, ariko ntarasenga ndagira ngo ngusuhuze bwana Shir, kandi ngushimire yuko wantumiye muri iki kiganiro, kandi nkaba ngira ngo nsuhuze umugabo wundi witwa Elia. Numvise Elia duherukana hashize igihe kinini, nta communication twaherukanaga. Ubwo nagira ngo nawe musuhuze cyane kandi mubwire ko nishimiye kubana nawe muri iki kiganiro. murakoze. nuko kandi nshuje n'abandi baba batwumva. Reka mbanze nshimire n'abo muri studio bakora uko bashoboye kose kugira ngo ibi biganiro bigende neza. Reka noneho dusenge. Mana yacu, turakuraritse kugira ngo ubane natwe muri uyu mwanya, ariko mbere tubanza tugushimira yuko ubana natwe, ukatuba hafi, ukatwumva, ukadusubiza iyo tugusabye, iyo tukugannye. Tugushimiye yuko uri umubyeyi wacu, ukaba waraduhaye amahirwe yo kwitwa abana bawe tutari tubikwiriye. Tugushimiye umwanya mwiza uduhaye wo guhurira kuri uru rubuga kugira ngo tuganirize abanyarwanda. Tugusabye kugira ngo ibyo tuvuga bye kugutesha agaciro, ahubwo biguhesha icyubahiro. Ibyo tuvuga byose kugira ngo bibe
intango yo kugira ngo abenshi bumve iki kiganiro kibagirire akamaro mu buzima bwabo. Dukeneye kukugira muri iki kiganiro kandi dukeneye kukugira mu biganiro byose tugira, kuko ntacyo twashobora icyo ari cyo cyose, nta kizima twageraho icyo ari cyo cyose keretse dushorewe nawe. Niyo mpamvu tukuraritse muri uyu mwanya kugira ngo ubane natwe, uyobore ibyo tuvuga mu buryo bw'umwihariko. Nkuragije umuyobozi w'iki kiganiro Ashire Kamana, kugira ngo amagambo avuga aba aturutse kuri wowe, kandi ikintu cyose cyitwa inarijye kituvemo, ahubwo tube tuyobowe nawe muri byose. Kandi ubwo tugiye kuganira kuri iri dini ry'Abadventiste b'umunsi wa karindwi, nkuragije abaririmo, nkuragije abayobozi baryo, kugira ngo ukomeze ubahe ubwenge, ukomeze ubahe kugendana nawe, kugira ngo bakore ibyo ushaka, kandi kugira ngo babe icyitegererezo cy'abandi. Tubyambaje byose mu izina ryera rya Yesu umukiza wacu, amen. Amen. Amen, amen. Murakoze cyane Pastor Simeon. Nongere gutangira ngo ushimire nawe ku bwitange bwawe igihe cyose tukwiyambaje kugira ngo dufashe mu biganiro kandi bitagamije kuganira gusa, ahubwo bigamije no gukangura abantu cyangwa se no kubungura wenda ibyo tuba tuzi, ibijyanye na sensibilisation, mobilisation, ku bijyanye cyane cyane n'uburenganzira bw'ikiremwamuntu. Ubwo nawe ndagushimira cyane kuri ubwo bwitange. Ubwo rero tudatinze, reka duhe Bwana Eliya umunota umwe asuhuze nawe abatwumva, noneho mpite ntangira kubaza ibibazo kugira ngo ikiganiro nyamukuru gitangire. Bwana Eliya, mwasuhuza abatwumva? Murakoze cyane, ndabashuhuje mwese bumva iki kiganiro nabo n'abazacyumva igihe kizaza. Ndabashuhuje rero, kandi gahunda zanyu turazikurikira cyane. Mugira ikiganiro cyiza, murakoze cyane. Murakoze namwe. Ubwo noneho twatangira, nasubiramo ikibazo nari nabajije. Ni ikibazo mu by'ukuri kijyanye n'amateka. Ni ukuvuga ngo turabaza Pastor Simeon kutuganirira mu minota mike ku mateka n'inkomoko y'itorero ry'Abadventiste b'umunsi wa karindwi ku isi, n'ukuntu iryo dini ryageze mu Rwanda, ibibazo byaba byarahuye nabyo mu bihe byaryo bya mbere, ndetse n'uko rihagaze ubu ngubu. Pastor Simeon, ijambo ni iryawe. Murakoze cyane Bwana Shire kumpa uyu mwanya. Mu by'ukuri icyo kibazo ni ikibazo umuntu ashobora kuvuga amasaha agashira, ariko ndagerageza nk'uko ubisabye kandi nk'uko ubivuze, kubera umwanya utari muremure dufite, ndagerageza kubicagagura bivuge mu magambo makeya. Ntabwo itorero ry'Abadventiste twaribarira mu gihe cy'ubugorozi. Muzi igihe abagorozi bo mu idini batangiriye, baje bagorora itorero Katolika ryari ryonyine muri icyo gihe. Uburyo ryari ryarakoze ryari rigeze aho birikorera amarorerwa, noneho haduka abagorozi bo kugira ngo bagorore ibyari byaragoramye, duhereye cyane cyane nko kuri Martin Luther, wari umupadiri, agashyira ku muryango wa kiliziya amakosa ageze kuri 90 n'imisago, akitandukanya naryo bitewe n'ibyo byakoraga. Ibyo ntabwo ari byo turi buze kujyamo, kuko icyo gitekerezo abantu benshi barakizi. Cyari kigeze, idini ryari rigeze aho rigurisha ubuntu bw'Imana, bakagira utuntu bagurisha kugira ngo abakristo bumve ko kugura utwo tuntu, kugura ibyo bitaga ngo ni amagufa y'intumwa, babaga barabitse, kandi mu by'ukuri nta n'uwabitse igufa ry'intumwa, nta barabeshyaga, bakababwira yuko aricyo kizabageza mu ijuru. Noneho abakristo bakaba aho ngaho bakomeza bagenda bakena, abayobozi b'idini bagenda bakira,
baba ba miliyoneri ndetse abapadiri abasenyeri. Noneho padiri Martin Luther arabireba asanga atari byo, arabyipakurura, yegeranya amakosa yose y'idini ayashyira ku muryango wa kiliziya. Hari n'abandi benshi bagiye baza baduka b'abagorozi. Abo bagorozi bose bafatanije na Luteri, noneho baragorora. Icyo gihe itorero ry'Abadventiste umunsi wa karindwi ryari ritaratangira. Itorero ry'Abadventiste kugira ngo ritangire ryatangiye mu myaka igera nko kuri 200 ndetse ikurikiyeho. Ntabwo dushobora kuvuga ibyo gutangira ku itorero ry'Abadventiste umunsi wa karindwi uko ryatangiye keretse tuvuze ku bantu babiri. Abo bantu babiri ndagira ngo mbavugeho mu magambo yihuse, noneho utwumva wese yumva uburyo idini ry'Abadventiste yatangiye. Ndahera ku mugabo witwa William Miller cyangwa se William Miller, noneho nkurikizeho umudamu witwa Ellen Gould Harmon waje guhinduka Ellen G. White cyangwa se Ellen Gould White. Uwa mbere rero William Miller yavutse mu mwaka w'1782. Ubwo uyu mugabo ntabwo yari umudventiste. Ni iki gihe cyose cyo mu 1782 avuka, itorero ry'Abadventiste umunsi wa karindwi ryari ritaratangira. Uyu mugabo yaje kuzaba umusirikari, noneho aza kuzava mu busirikari, atangira gusoma Bibiliya, yiyemeza gusoma Bibiliya. Aravuga ati Bibiliya ntabwo nigeze nyisoma bihagije, ndagira ngo nyisome kugira ngo umenye icyo Bibiliya igendereye n'ikivuga. Abyitaho ahera ku itangiriro, akagenda asoma umurongo ku murongo kandi akanatinda ku mirongo atumvaga neza kugira ngo ashobore kuyumva neza. Urumva ko byamutwaye igihe kinini kugira ngo ayisome agerageze kuyumva. Noneho aza kugera mu gitabo cya Daniyeli igice cya 8 umurongo wa 14, aho haravuga ngo bizageza iminsi 2300 uko bukeye bukira, nyuma ubuturo bwera buzabona kwezwa. Ubwo William Miller yaritinzeho iri somo, araritekereza, yati iminsi 2300 ni iki. Aza kuzakomeza arasoma, aza kuzasanga ko mu buhanuzi umunsi uhwanye n'umwaka. Atubiye iminsi 2300 ihwanye n'imyaka 2300. Uko bukeye bukira, nyuma ubuturo bwera buzakomeza bwezwe. Noneho aza gufata conclusion yuko uku kwera k'ubuturo ari ukwezwa kw'isi, nikezwa n'umuriro, noneho abihuza no kugaruka kwa Yesu. Ati nyuma y'iyi myaka ni ukuvuga ko Yesu Kristo azagaruka. Arabyemeza, arakomeza ashakisha amasomo hirya no hino, aza kuzabyemeza yuko ari cyo bisobanuye. Nuko noneho William Miller aratekereza ati nkwiriye kubibwira n'abantu kuko ni ibintu bikomeye cyane. Ubwo ariko atangira kuvuga ati ariko se iyi myaka 2300 izatangira ryari, igeze ryari, noneho Yesu abone kugaruka. Araza mukomeje gusoma mu Daniyeli igice cya 9, usanga ko marayika yaje agasobanurira Daniyeli icyo iyo myaka ivuze n'igihe izatangirira. Bibiliya ivuga yuko izatangira mu gihe abayuda bazaba bavuye mu bunyage i Babuloni basubira iwabo, igihe itegeko rizaba rimaze gutangwa. William Miller asanga iryo tegeko ryaratanzwe mu mwaka wa 457 mbere ya Kristo. Nubwo hari andi yatanzwe mbere, ariko iryo niryo ryabaye imbaruso ikomeye cyane yo kugira ngo abayuda basubire iwabo. Noneho abari iyo myaka ahereye muri 457, uzi ko icyo gihe babaraga basubira inyuma, imyaka 457 ishize, ubwo byari bigeze mu mwaka wa 0 cyangwa se wa 1. Noneho ahera aho ngaho bara imyaka isigaye ku 2300, arazamuka aragendageza mu mwaka wa 1844. Asanga yageze mu mwaka wa 1843, ariko aza gukomeza abisubiramo. Noneho ababibwiye nabo baramufasha, b'abapasitoro b'ababatiste
icyo gihe itorero ryari rikomeye cyane muri amerika ryari iry'ababatisite eglise batiste y'abaprotesitanti n'abametodisite ndetse noneho barareba barabara biza kugwa mu mwaka w'igihumbi 844 ukwezi kwa 10 itariki ya 22 bemeza yuko Yesu Kristo ariho azagaruka. William Mirere abyemeza atyo, yatinye kubivuga, ategereza ikimenyetso, arasenga, asaba Imana ati Imana ntabwo ndi eroka, urabizi ko ndi umuntu w'umusirikari, ntabwo namenyereye kuvuga, kubw'ibyo ibi bintu bimpereye iki, ubimbwiriye iki, ntabwo mfite kubivuga, cyakora nuramuka umpaye ikimenyetso ahari yenda nzagerageza. Ariko kumva umutima iteka ryose uhora umubwira ngo bivuge. Mu mwaka w'igihumbi 818 ahubwo mu mwaka w'igihumbi 831 mu gihumbi 818 nibwo yiyemeje yuko Yesu azagaruka mu mwaka w'igihumbi 844. Mu mwaka w'igihumbi 831 ubwo iyo myaka yose yari yaratinye kubivuga, nibwo yabonye ikimenyetso, yari amaze igihe abisengera. Ikimenyetso yabonye ni ikihe? Ubwo yagiye abona umwana wa oncle we araje akomanze ku rugi, aramubwira ati data arantumye ngo bwa butumwa wabonye, kuko yari yarabibaganiriye, ati ngo bwa butumwa wabonye ndakurarika kugira ngo kuwa mbere w'icyumweru cyangwa se ku cyumweru, kuri dimanche, kuri Sunday uzaze ubyigisha abakristo banjye, ntabwo nzaba mpari, noneho ubwo tuzakomeza tubivuge tubiganireho nyuma. Martin Luther byaramubabaje kuko yari yarabifashe nkaho bitazashoboka, nkaho nta kimenyetso azabona, yumva araruhutse kuko yumvaga afite ubwoba bwo kubivuga. Noneho nta kundi yari kubigenza, ubwo dimanche igeze aragenda ajya kubivuga muri iryo torero. Yahereye ubwo ngubwo amatorero yose y'ababatisita ari hirya no hino amutumira, ndetse n'abametodisite n'abandi baramutumira, kugeza ubwo byamunanije cyane. Mu mwaka w'igihumbi 834 amaze kubona bimurenze, ubwo ibyo bamurarikaga yiyemeza kubishyira mu nyandiko y'amapaje 68 abikwiza hose kugira ngo abantu bose babisome, ibyerekeye ibyo kuza kwa Yesu mu mwaka w'igihumbi 844 ukwezi kwa 10 itariki ya 22. Icyakurikiyeho wa mwaka warageze, umaze kugera, abantu barategereza ko Yesu aza, bari barishyize mu myanya yabo, bategereje, baratanze utwabo twose, nta kintu basigaranye, barategereza. Babona umunsi ntutandukanye n'indi minsi. Abasomye icyo gitekerezo murabizi yuko habaye disappointment ikomeye cyane muri iryo joro, bamwe ndetse bariyahura, abandi barikebagura n'inzembe n'ibyuma kugira ngo barebe ko Imana yabumva ibababarire Yesu aze, ariko biranga, ntiyaza. Noneho bamwe birumvikana ko bacitse intege, bava mu itorero, abandi baboneraho gukomera, ahubwo bafata Bibiliya barasoma, kubera ko basomye ahandi havuga ngo mu byahishuwe igice cya 10 aho marayika yabwiye Yohana ngo ntabwo icyo ari cyo gihe, ahubwo ni igihe cyo kugira ngo abantu bongere bafate ijambo ry'Imana, basome kugira ngo amoko yose n'indimi zose, amahanga yose amenye ijambo ry'Imana, yumve ubutumwa bw'agakiza, noneho Yesu azabone kuza. Niko byagenze, bamwe barabikora, abandi birumvikana bava mu itorero. Noneho uwo mugabo William Mirere nawe kuva icyo gihe ntabwo amakuru ye yongeye kumenyekana. Ibyo ari byo byose yapfuye mu mwaka w'igihumbi 849, yari amaze imyaka 67 y'ubukuru gusa. Icyo cy'uwo mugabo kiba kivuyeho, ariko aba azanye ikintu cy'intango byerekeranye no gutangira kw'itorero ry'Abadventiste b'umunsi wa 7, kubera ko izina bitwaga abo bantu bari bategereje kugaruka kwa Yesu mu gihumbi 844 biyitaga Advent Movement
adventiste ariko ntabwo ryari itorero ry'abadventiste b'umunsi wa karindwi, ryari ritaraba n'umunsi wa karindwi wari utaraboneka, isabato yari itaraboneka. noneho Mirere aza kwipfira, ariko noneho yego utarakomeza hari akabazo ushaka kubaza kugira ngo n'abatwumva wenda basobanukirwe neza. Iryo zina adventiste sizi wari kuza kuri komoza, ariko se rifite sanse yihe, rifite ubuhe busobanuro mu bijyanye n'amahame y'idini? niba bishoboka ko wagira icyo bitubwiraho. nari kubivuga nyuma ariko none wakomeza kuko ndabivuga muri uyu mudamu ngiye kuvuga Ellen White cyangwa Ellen Gould Harmon. uyu mudamu cyangwa se uyu mukobwa Ellen Gould Harmon yavukaga ku babyeyi, ise nyine yitwaga Harmon, niwe yari yaritiriwe. Ellen Gould Harmon yari yaravutse mu bana 8, we n'umuvandimwe we n'akandi gakobwa kitwaga Elizabeth, bari abahererezi, bari baravutse impanga mu bana 8. noneho we n'impanga ye bari bavuye kwiga, ubwo bari bageze mu mwaka wa 3 w'amashuri abanza, baza kugira accident bageze mu nzira bataha bavuye kwiga, haza kuza umwana w'inkonkobotsi bashoramwo amabuye, ibuye rimwe rifata Ellen mu mpanga rimumena izuru, aragwa. amaze kugwa baza kuhamuvana ari intere, bamujyana mu bitaro. kuva icyo gihe ntabwo yongeye gusubira mu ishuri, ntabwo yashoboye gukomeza kwiga, aragenda abimuhira. ariko atangiye gukura, amaze kuba umwana w'umukobwa w'umwangavu, aza kuyoboka ubutumwa bwa William Mirere tumaze kuvuga haruguru, wa mugabo wari wavuze yuko Yesu azaza mu 1844. Ellen G. White nawe yamuyobotse mbere y'icyo gihe, akomezanya nawe, ndetse Ellen White yari asanzwe mu itorero ry'abametodiste we n'ababyeyi be. itorero ry'abametodiste riza kubirukana mu itorero, rirabaca cyangwa rirabaheza bitewe n'uko bari bayobotse ubwo butumwa bwa William Mirere. noneho ubwo birukanywe mu itorero ry'abametodiste mu mwaka w'1843, mbere y'uko wa mwaka w'1844 wo kuza kwa Yesu ugera. mu mwaka w'1846 Ellen Gould Harmon yarongowe n'umupasitoro witwaga James White, akaba ari naho iryo zina rya White ryaturutse, bituma yitwa Ellen White cyangwa se Ellen G. White. bakunda kongeraho G kuko G ni Gould, izina ryari rye kuva akiri umwana. mu mwaka w'1847 itariki ya 7 z'ukwezi kwa 4 habaye ikintu gikomeye cyane mu buzima bw'uyu mukobwa cyangwa bw'uyu mugore noneho, kuko yari amaze umwaka umwe arongowe. Ellen White yagiye mu cyitwa iyerekwa. akaba ari nayo mpamvu abadventiste b'umunsi wa karindwi bamwizera, bamwemera nk'umuhanuzi cyangwa se nk'intumwa Imana yatumwe ku itorero kugira ngo azanemwo umucyo wongera kuri Bibiliya, cyangwa se usobanura neza Bibiliya, uklarifiya ibyo Bibiliya ivuga byerekeranye n'iminsi y'imperuka. noneho yagiye mu iyerekwa. hari abagabo babiri Imana yari yatoranije kunyuzaho ubu butumwa, ariko barabwanga cyangwa se bagira ubwoba bwo kubufata, ariko Imana ikoresha uyu mukobwa wari ukiri mutoya, imuha ubu butumwa, atangira kubuvuga. muri uyu mwaka rero 1847 itariki ya 7 z'ukwezi kwa 4 habaye ikintu gikomeye cyane. Ellen White yagize iyerekwa rye rya mbere. icyo gihe yareretswe, yinjizwa mu buturo bwera bwo mu ijuru, yinjizwa ahera cyane.
muzi ko ubuturo bwera bwari bugabanyijemo ibice bibiri, ahera n'ahera cyane. We rero yaragiye yinjira ahera, Imana imuvana ahera imujyana ahera cyane. Amaze kugera ahera cyane asangamo nk'uko ubuturo bwera bwari bumeze ku isi muri kiriya gihe cya Mose. Abasoma Bibiliya mukaba mwarasomye mu gitabo cyo Kuva, mwabonye ubuturo bwera bwo mu gihe cya Mose n'Abisirayeli ukuntu bwari bumeze. Kandi Bibiliya ivuga yuko ngo cyari igishushanyo cy'ubuturo bwo mu ijuru. Ubwo rero yeretswe ubuturo bwera bwo mu ijuru, yerekwa isanduku y'isezerano ariyo yitwa Arche cyangwa se Ark, yerekwa abakerubi babiri nk'uko bagaragaraga mu buturo bwera mu gihe cya Mose, yerekwa ibisate bibiri by'amategeko 10 byari mu isanduku bibumbye. Noneho mwiyerekwa abona birabumbutse, bimaze kubumbuka amategeko yose yari yanditseho uko ari 10. Arayasoma, arimo ayasoma, ageze ku rya 4 agiye kubona abona itegeko rya 4 rijeho umucyo mwinshi cyane ndetse ugiritaringa, umucyo witangaza rwose kandi uritindaho cyane kugira ngo arisome aritindeho. Iryo ni itegeko rya 4 ry'isabato, ngo wibuke kweza umunsi w'isabato mu minsi 6 ujye ukora, aba ari ukoreramo imirimo yawe yose, ariko wa 7 niyo sabato witeka Imana yawe, ntukagire umurimo wose ukoraho, wowe ubwawe cyangwa umuhungu wawe cyangwa umukobwa wawe cyangwa umugaragu wawe cyangwa umuja wawe cyangwa umunyamahanga wawe uri iwanyu, kuko mu minsi 6 ari wowe Imana yaremeye mu ijuru n'isi n'inyanja n'ibirimo byose, akaruhuka ku wa 7. Icyo cyatumye utekaho umugisha umunsi w'isabato akaweza. Noneho umucyo urakomeza urarimurika cyane, yumva ijwi rimubwira ngo wibuke kweza umunsi w'isabato. Ellen G. White yibuka ko isabato yayisomye kenshi cyane, ariko icyo gihe amatorero yose yaba katolika yaba protestanti bose baruhukaga umunsi w'icyumweru cyangwa se umunsi wa mbere. Noneho atangira nawe amaze kuva mu iyerekwa abikwiza hose, aravuga ati dore ibyo nabonye, itegeko rya 4 nabonye rigaragara cyane, ririho umucyo mwinshi cyane, kandi numva ijwi rivuga ngo wibuke kweza umunsi w'isabato, kandi uyu munsi twarawirengagije, none nta kuwukontorora na kundi, dukwiriye kuwuruhuka. Uyu mubyeyi abantu benshi bajya bibaza batari ko se impamvu abadventiste bamwita umuhanuzi, bamwita umuntu w'intumwa y'Imana ni iki? Ellen G. White iyo yerekwaga yamaraga amasaha agera nko kuri 2 cyangwa se yenda kwegera 2 ari mu iyerekwa, akanuye adahumbya kandi adahumeka. Abaganga bagize ibihe byinshi byo kuza mu gihe yatangiraga kubyinjiramo, bakaza bagapima, bagasanga icyo gihe cyose yabaga ari mu iyerekwa atarahumekaga, ataranahumbyaga. Nuko noneho aratangira yandika ibitabo. Ni mu imagine umukobwa wagigarukiye mu mwaka wa 3 primaire, akaba yaranditse ibitabo byinshi kurusha abandi banditsi bose ahari babayeho ku isi. Ni ibitangaza Imana yamukoresheje, kandi ibintu yanditse ni ibintu biza n'uyu munsi bikaba bikiza. Abaganga bamwe bari barabyanze kubyemera, nk'ibyerekeranye n'ikahu n'icyayi n'ibintu bya za Coca-Cola n'ibindi nk'ibyo, ariko byose baje kubibona. N'isukari ndetse n'umunyu, ibyo byose ibintu birimo bitumerera nabi muri iki gihe, turimo tugerageza kwirinda muri iki gihe, yabivuze mu myaka irenga 100 ishize. Nuko ndetse n'inyama, uburyo inyama zo muri ibi bihe zanduye n'uburyo zizajya zica abantu cyane, ibyo byose yabivuze kera cyane. Noneho ikibazo Ashire wari wambajije cyerekeranye n'uburyo iri torero ryaje n'uburyo iri zina rya Adventiste w'umunsi wa 7 ryaje, mu mwaka w'1860 nibwo iri zina ryatoranijwe n'inama
y'abantu bari bategereje, ubwo bari bataritwa abadivantisiti umunsi wa karindwi, ariko bakomeje rya zina babandi bari bategereje mu 1844 bari bafite rya Advent Movement, niryo bakomeje bitwa Advent Movement, ariko ari umugabane umwe mutoya w'abaprotestanti, nubwo badutse nyuma cyane, ariko nabo bari bamwe mu baprotestanti, ariko noneho baba abatandukanye n'abaprotestanti bitewe n'umunsi wa karindwi w'isabato. Uyu munsi wa karindwi w'isabato tumaze kubona ko Ellen G. White yaweretswe mu mwaka w'1847, itegeko rya kane, umucyo w'itangaza ukarimurikira umwanya munini cyane kugira ngo aribone. Noneho ubwo ba bantu ba Advent Movement batangira kuruhuka isabato, nuko ryatangiye mu mwaka w'1847 ubwo batangiye kuruhuka isabato bwa mbere. Noneho ba bantu bose bishyira hamwe mu 1860 basanga bagomba kwitwa non seulement Advent Movement, ahubwo ko bakwiriye kongeraho n'isabato cyangwa se umunsi wa karindwi, bitewe n'uko nicyo cyagombaga kubatandukanya n'abandi baprotestanti bari batarigeze bamenya isabato. Ubwo ubwo yego urimo kubisobanura neza cyane, ndetse naho umunsi wa karindwi bituruka nawo mpise ntumva, ntabwo nari mbizi, ugize neza. Akabazo ufite wenda utarakomeza, izina Adventist ibyo ubwaryo risobanura iki? Adventist bisobanura gutegereza, abategereje, Advent, abategereje cyangwa se gutegereza. Ryatangiye nyine nk'uko nabivuze muri kiriya gihe cya William Mirere, bavuga ko bategereje kuza kwa Yesu muri 1844. Noneho aramutse ataje, navuze ko iryo zina barikomeje Advent Movement, ni ukuvuga muvuma itegereje. Baracyategereje nubwo Yesu atashoboye kuza icyo gihe, ariko baracyategereje. Noneho twaba ko ni abakristu bategereje kugaruka kwa Yesu, kandi mu mahame bagenderaho akomeye harimo no kuruka ku munsi wa karindwi, kubera ko uwo mukobwa yabyeretswe. Nibyo yego. Okay, murakoze cyane. Noneho mwakomeza, noneho twaganisha no kuri kiriya kibazo twari twabajije, ijambo ni iryanyu. Nibyo, ntabwo ari ukubyerekwa gusa, ahubwo yanabyerekwaga biri muri Bibiliya, kuko iyi sabato yari yarirengagijwe muri Bibiliya igihe kirekire cyane. Icyo ni ikindi kiganiro, hari ikindi gihe cy'uburyo isabato yavuyeho n'uburyo itorero ryayivanyeho, ariko noneho igihe cyari kigeze kugira ngo igaruke, kuko Ellen G. White yarabyeretswe, abyerekwa, ariko biri no muri Bibiliya. Isabato muri Bibiliya hose iranditswe, kandi Imana yategetse abantu ko bagomba kuyiruhuka. Noneho indi tariki ikomeye ni mu 1863, nibwo icyicaro gikuru cyangwa se izina ry'ubuyobozi ryitwa General Conference cyangwa Conference Generale, abantu benshi ahari ntabwo barizi, baryita General Conference of the Seventh-day Adventists. Nibwo ryabonetse, ni ukuvuga ni izina rya organization y'Abadventiste umunsi wa karindwi, niho ryabonetse. Donc organization yabo uko yitwa, icyicaro cyayo gikuru, aho bahurira, icyicaro cyayo cy'itorero gikuru kiri muri Amerika bacyita General Conference of the Seventh-day Adventists. Icyo cyabonetse cyangwa se cyabayeho mu mwaka kuva mu mwaka w'1863 kugeza ubu ngubu. None ibibazo bahuye nabyo Abadventisti, murabyumva ko ni iyo great disappointment, babaye disappointed mu mwaka w'1844, ariko icyo gihe murabyumva ko bari bataraba Abadventisti b'umunsi wa karindwi. Ubundi kugira ngo bagere kuri icyo gihe cyo kwitwa Abadventisti umunsi wa karindwi, mu by'ukuri
ibibazo bahuye ni ibibazo rusange by'abantu bose batangira ikintu bushyashya, harimo kugwa no kubyuka, ariko ubundi nta kindi kintu cy'inzaduka cyabaye uretse iyo disappointment yo mu 1844. Abantu bakaza kongera kwisuganya, bakongera bagasoma kugeza ubwo umucyo w'isabato waje kuboneka, noneho ukaba kimwe mu byabatandukanyije n'abandi baprotestanti, ariko toujours ni igice kimwe cy'abaprotestanti ariko baruhuka umunsi wa karindwi. Nicyo cyabatandukanije n'abandi, ariko ubundi ni bamwe mu baprotestanti b'abagorozi, kuko bagiye bava mu babatiste, mu bametodiste n'abandi baprotestanti kugira ngo batangire icyo gice cyo kugaruka kwa Yesu. Ikindi wari wabajije ibyerekeranye na doctrine z'abadventiste cyangwa se amahame bagenderaho, niba ntibeshya amahame n'indangagaciro. Amahame bagenderaho akomeye cyane aturuka muri Bibiliya cyane cyane ni uko iya mbere ni uko Bibiliya niyo yonyine ishingiro ry'imyizerere yabo, nk'uko mu kilatini bavuga ngo sola scriptura, ni ukuvuga ngo les scriptures alone, ibyanditswe byera byo muri Bibiliya byonyine gusa nibyo bigomba kuyobora iri dini. Icya kabiri, bakemera ubutatu bwera cyangwa se ubutatu butagatifu nk'uko benshi babwita. Bemera Imana imwe ariko yibumbiye mu butatu butagatifu, Imana Data wa twese, Yesu Kristo n'Umwuka Wera, aribyo bita Trinite cyangwa se Trinity. Bakizera creation, yuko Imana yaremye ibintu byose, ntabwo bizera evolution na gatoya, ahubwo bizera yuko habayeho kuremwa ku isi no kuremwa k'umuntu. Ntabwo umuntu agenda yevoluwa cyangwa evolvinga from one thing to another, ahubwo umuntu yararemwe. Bakizera intambara ikomeye iri hagati y'ikibi n'icyiza, hagati ya Yesu na Satani, ikaba igiye kuzarangira ari uko Yesu Kristo agarutse. Bakizera gupfa no kuzuka, yuko umuntu apfa agapfa bikaba byitwa gusinzira, igihe kikazagera bakazazuka, bamwe bazukira ubugingo buhoraho, abandi bazukira gucirwaho iteka kubera ko banze kwemera Kristo Yesu. Bemera n'agakiza, agakiza kabonerwa muri Yesu Kristo. Bakemera umubatizo wo kwibizwa mu mazi, ntabwo ari uwo ku gahanga n'uwo kwibizwa mu mazi, kuko umubatizo ufite icyo usobanura: guhambwa, bwa mbere gupfa, upfuye ntabwo aguma ku butaka ahubwo arahambwa, bigasobanura guhambwa, kubatizwa, noneho no kuzuka igihe uvuye mu mazi. Ibyo byose bikaba bifite ubusobanuro bukomeye cyane, akaba ariyo mpamvu umubatizo wo kwibizwa ari wo bizera. Bakizera n'umwuka w'ubuhanuzi, bakizera amategeko 10 y'Imana, nubwo atazadukiza, ariko kandi aya mategeko 10 ni umushorera, ni indorerwamo itwereka inzira tugomba kunyuramo, inzira yo gushaka kubana na Yesu Kristo kugira ngo atubere byose, azaduhe agakiza, aduha agakiza ke. Bakizera isabato, yuko ari wo munsi wa karindwi bagomba kuruhuka, ahandi Imana yatanze kugira ngo abantu turuhuke. Bakizera ubukwe n'umuryango, bakizera ubuturo bwera bwo mu ijuru n'umurimo wa Yesu Kristo muri bwo nk'umutambyi mukuru. Bakizera kugaruka kwa Yesu, yuko igihe ndetse kigiye kugera akagaruka. Bakizera imyaka 1000 abakiranutsi bazamara mu ijuru mu gihe cy'iherezo ry'icyaha. Bakizera isi nshya, yuko ariho yo finalement abantu bose bazaturamo, isi yagizwe nshya. Bakizera ibyerekeranye n'impano z'umwuka, bakizera inshingano y'umukristo yo kubwiriza ubutumwa, kubwira isi inkuru nziza yo kugaruka kwa Yesu, cyane cyane y'urukundo rwa Yesu yakunze abantu akabapfira. Kandi bakizera ifunguro ryera, ari ryo bamwe bita Eucharistie, risobanura ibyerekeye
byerekeranye n'urupfu rwa Yesu nanone no kuzuka kwe. Indangagaciro z'abadvantisiti b'umunsi wa karindwi ni nk'iz'abandi bose bandi madini, byerekeranye no kuba abantu b'indakemwa, abantu bakunda abandi, abantu bafasha abandi, abantu bavugira abandi, abababaye, abarengana bakabavugira, nubwo bimwe bitakozwe kandi bitanakorwa, nicyo kibabaje cyane, ariko mu by'ukuri indangagaciro zabo zari izo ngizo. Ahari n'inibuka n'izindi ndaza kuzivuga. Bwana Shires, niba nshubije ikibazo cyanyu. Yego rwose ikibazo ugisubije neza, ahubwo nagira ngo mbaze Bwana Iriya niba we hari icyo yakongeraho cyangwa yakunganira. Bwana Iriya, ijambo ni iryawe. Murakoze cyane, ndabisobanuye neza rwose, kandi nta mugayo rwose yabivukiyemo. Yewe rero naturutse hanze mu yandi madini, noneho rero nakunze iri torero, ndumvise cyane cyane mbere na mbere 75 niho natangiye kwiga ibyigisho by'ijwi ry'ubuhanuzi rigikorera i Nyabisindu. Noneho rero ibyigisho noherezwaga ngasubiza, nza no gutsinda bampa seritifika. Nakunze rero iri torero kuko ari itorero rya Bibiliya. Naribonye muri Bibiliya, mu gihe aho nagiye nyura hose nagiye mbaza inkomoko y'itorero cyangwa se idini, ugasanga barambwira ngo ibyangombwa ni ugusenga. Iyi myaka rero iboneka muri Daniel 12, uhereye ku murongo wa 12, niho havuga ngo hahirwa uzategereza akageza ku minsi 1335, ngo ni ukugendera utegereza imperuka. Imyaka rero igitabo cyanyeretse ko ibarwa ihereye muri 508 nyuma ya Kirisito, washyiraho 1335 ikageza mu 1844. Itorero akaba ariho ryatangiye, kandi bikagaragara neza yuko burya Imana ntabwo ikorana n'amadini menshi. Icyo wakibwira abantu kuko abanyamadini bashobora kuba babazwa n'ubusa, ariko rero ntabwo Imana yagira abagore babiri, kuko itorero riba rishaka kuvuga ko ari umugore w'Imana, niko byitwa rya 12. Ubwo rero Imana igira umugore umwe ariwe torero, ntabwo igira abagore benshi, nk'uko nanone tubisoma muri Yesaya 4:1 ko abagore 7 bazajya ku mugabo umwe, bakamubwira bati tuzitungirwa n'ibyo kurya byacu, twiyambike ubwacu, ariko twemerere twitirirwe izina ryawe. Ni ukuvuga ngo hari ubwo nyine abanyamadini, amadini aba adahuriye muri Bibiliya, aba adahujwe na Bibiliya, noneho bigatuma rero badashobora no guhurira ku mucunguzi ariwe Yesu. Ubwo rero hakabaho rero ibyo bintu bipasaguye. Rero niyo mpamvu umuntu wese uri mu idini agomba kubanza kureba niba koko ari idini rya Bibiliya. Ubwo rero kuko nabibonye gutyo, mbonye ko mu 1843 na 4 ariho hari habayeho gahunda yo gutangira kweza ubuturo bwera, hanyuma Yesu akinjira mu buturo bwera. Abo bantu bari bategereje rero, nubwo bari bibeshye bagira ngo ni ukuza kwa Yesu, kumbi niho yinjiye rero ahera cyane. Basobanurwa neza rero ko aba bantu bahawe umucyo mwinshi nk'uko umuvandimwe yabivuze. Noneho abandi bari basigaye ngo banze kwinjira mu ahera cyane, byatumye bamera nk'aho Imana itabakoresheje. Ntabwo ibambuye impuhwe,
zayo ariko ibakuye mu guheka ni gahunda yayo. Imana niko ikora, igenda igira abo yirukana igakoresha abandi bantu. N'abayahudi burya bambuwe umurimo bari bafite guheka iby'agakiza muri 34 bari bamaze igihe bamaze kwica na Yesu, bishaka kwica n'intumwa. Ntabwo Imana rero njye gukorana nabo nubwo n'abari idini risanzwe gutyo, ariko usomye neza rero burya bambuwe inshingano zishyirwa mu bandi bantu batari abayahudi. Iki gihe rero habaye uyu mwaka w'igihumbi kimwe 2300 witwa umwaka w'imperuka. Imperuka ni ukuvuga ngo hari habaye imperuka ku madini nanone. Imana igiye gukorana nanone n'abandi bantu. Iri tsinda rwose niryo Yesu yakomeje gukorana naryo. Noneho ibiha n'ubuhanuzi biboneka mu Byahishuwe 10 kugeza 10 niho bisobanuka. Noneho rero hari aho Yohana yabwiwe ngo ukwiriye kongera guhanura, kuko hari aka gatabo Daniel yabwiwe ngo agafunge tuzageza igihe cy'imperuka, nyine icyo gihe imyaka 2300 irangiye. Ubwo rero niho icyo gihe habaye imperuka ku bintu by'amadini. Noneho Imana ikorana n'iri tsinda rero, rikaba rifite umwuka w'ubuhanuzi, nyine Byahishuwe 10. Ukwiriye kongera guhanurira amahanga. Umwuka w'ubuhanuzi rero hari ubwo abantu bavuga ati ese umwuka w'ubuhanuzi uturuka naho ngaho. Ukwiriye kongera guhanura iby'amahanga menshi. Niyo mpamvu wumva rero ngo amapaje y'ibitabo by'umwuka w'ubuhanuzi, ukumva umwuka w'ubuhanuzi ni itara rikumurikira muri Bibiliya, nk'uko uramutse urimo gusoma nijoro Bibiliya cyangwa igitabo cyarwe cyose umuntu akazimya amatara, ntabwo bakongera gusoma rero. Nuko rero nanone Bibiliya kuko yigishiriza mu mwijima w'icuraburindi kuri iyi si, udafite rero itara ntiwasoma. Umwuka w'ubuhanuzi rero ni itara rimurika muri Bibiliya ukabasha kwisobanukirwa. Byatumye rero nkunda iri dini rwose, nginjiramo batizwa mu mazi menshi bigira ubusobanuro. Yewe rero narabatirijwe mu yandi madini hari nk'abiri. Nabatirijwe no mu idini ry'Imandwa, ibyo ntabwo abantu babizi, nabo barabatiza, ariko bo babatiza mu bindi bintu, barara bakora imihango. Noneho bwacya mu gitondo rero nuko Imandwa zikaza zikakwituma hejuru byoroshye, aho baba bagutwikiriye amakoma. Ibyo rero nabyo nabibatijwe, nuko ariko nabivuyemo. Noneho njya muri iri torero rero, ariko nsanga ni itorero rya Bibiliya, narikunda rero cyane. Aho ngaho yego, murakoze cyane Bwana Eliya. Ubwo n'uwo mubatizo wo mu Mandwa, kuko mu biganiro dukora harimo no gusa nk'abahugurana, nk'abahana inyigisho kugira ngo abantu bamenye. Ubwo icyo nikigera tukakwitabaza kugira ngo nabyo ubidusobanurire ko byagendaga, nizere ko utazabura. None yego, nkaba nagira ngo uganishe ku kibazo kindi nari mfite. Nkurikije ibyo Pastor Simeon yatubwiye ndetse n'ibyo nawe wari umaze kudusobanurira, birumvikana ko amahame cyangwa se indangagaciro z'idini ry'Abadiventiste b'umunsi wa karindwi ari meza, ndetse wenda nanjye reka mvuge gato, ntabwo ndi butinde. Nanjye navuga ko bamwe mu muryango wanjye cyangwa se mu muryango data yakomokagamo bose bari Abadiventiste. Akaba ari abantu rero nzi bagira ikintu cya solidarite, gushyigikirana, gufashanya, gukundana, bakagira ikintu kimeze nk'ubumwe. None kuva idini ry'Abadiventiste ryabaho, hari ibibazo iryo dini ryahura naryo, ngo tumenye ibyo ari byo cyangwa se n'ukuntu babyitwayemo bakurikije izo ndangagaciro zabo. Wafata nk'iminota 5 ukagira icyo watubwiraho,
noneho na pastor Simon akaza gufata iminota 5 akatubwira akagira icyo twunguraho, noneho tugakomeza ikiganiro uko nguko, cyane cyane ko ubu turaba dusigaje iminota 30 ngo tukirangize. Yego. Icyo navuga rero aho ngaho, iri torero nyine ni itorero ryakomeje kuba riri mu rugamba rw'inkotanyi, mbabarire ntabwo urugamba rw'inkotanyi, mbabarire ahubwo ndi buhagere hari urugamba Satani arwana kuri iyi si ashaka kurwanya Imana. Rero itorero muri rusange riba riri ku rugamba uhereye na mbere hose. Hari n'abagiye bamena amaraso bazira n'intumwa zarishwe. Ibyo bintu rero by'Imana iteka haba harimo ibibazo. Noneho rero mu gihe nyine habayeho ingorane, kuko iri dini rigomba kunyura mu nzira ifunganye, riba ririmo ibibazo kandi rikagira n'igihe ubutegetsi bushobora kuba butemera nk'ibyo bintu ryizera, noneho rigashyirwa nko ku gahato ngo ryemere nk'ibintu kandi ritabyizera, cyangwa se intambara zikaba zabayeho kubera ubutegetsi budaturutse mu idini. Noneho kuko ubutegetsi, ingoma aba ari itubumbiye hamwe n'abanyamadini n'abatari abanyamadini, tuba turi abayo. Noneho iyi ngoma rero yagombye kuba ari ihuza abantu, bashakira imyenda, ikomanda imiceri n'ibindi. Burya naryo ni idini rya kabiri rikurikira idini ry'umuryango, abantu babyara ari benshi rikabafasha. Ni idini Imana yashyizeho. Leta ni idini, ni itorero naryo. Noneho rero hanyuma rero itorero muri rusange rigasigara nanone rikebura umuryango wabaye mugari, ni amaleta. Niyo mpamvu habagaho umwami, hakaba n'umutambyi, hakabaho umuhanuzi uza gukebura. Nuko iyo byabaye bityo rero ubwami buba burusha imbaraga umuryango, burusha imbaraga idini. ubwo rero iyo gucicurana kungana gutyo kwagiye kuboneka kubaho cyane. Naho ndigereyemo rero nagezemo usanga harimo ibintu nyine nk'ibyo bicacuranye, ariko cyane cyane byamfashije ni ugutandukanya tuvuge abadivantisiti n'ubudivantisiti. Dogitirine yabo ni nziza cyane, narayikunze, ariko hari abantu rero nanone haba urunturuntu. Nagiye kuko nagiye mu ndi mukuru, nagiye njya kubona nkabona harimo utuntu tudahuje n'imirongo ya Bibiliya, dukomotse hanze ya Bibiliya, twabibona. Akaba abandi rero noneho bavuga bati iki kintu ntabwo ari cyiza, ugasanga birakemutse. Iyo ntambara rero ibyo nabibonye rero igihe urugamba rwari rutangiye cyane cyane rw'inkotanyi. Noneho rero na leta yari iriho, noneho nagiye kubona mbona abantu bamwe babaye abandi, mbona babaye abo ntarinzi. Nuko ariko nanone nkavuga nti uwo muntu w'umudivantisiti ashobora kunanirwa kuba gushobora ubudivantisiti. Abantu bagomba gutandukanya tuvuge abakirisito na ekereziyanizme, gatolika na katolisizme. Ni ibintu burya bimeze nk'ibitandukanye. Idini, umurongo w'idini uhamagarira abo bantu kuryinjiramo, noneho rikaba ryigisha ubumwe n'ibindi. Bageramo rero umwanzi nyine akabarwanyirizamo. Tuvuge niyo mpamvu ubona hariho amadini menshi, nyine amadini menshi, nk'amashyaka menshi, ndetse amashyaka menshi. Burya amashyaka menshi nayo aramutse asobanukiwe n'irizatsinda, niryo burya abantu benshi bajyamo. Kimwe n'uko n'amadini nayo, abanyamadini bazi itorero ry'Imana cyangwa se rizatsinda rigatsindira ubwami bw'Imana rikageza abantu mu ijuru, burya abantu barijyamo.
nuko izo ngorane rero ndagiye nzibona kuko umuntu ni umuntu kubona nkabona ikidahwitse ariko nkagitandukanya n'ubudivanisiti ubu akaba ari umudivanisiti mbonye nyine ufite ingorane nuko aho ngaho niho nabasha gusobanura. yego murakoze cyane, ndumva binasobanutse. noneho Pastor Simeon nawe nagira ngo ugire icyo utubwira aho ngaho, cyane cyane uganisha ku bibazo abantu bo mu idini ry'abadivantisiti baba baragize, ibintu byaba bijyanye n'akarengane cyangwa se ibibazo baba baragize bijyanye na organisation structure interne, ariko ari nk'ibintu biturutse hanze. mbese uburyo wenda doctrine y'iryo dini ibibazo yagiye ihura nabyo ndetse n'uko yagiye byitwaramo, ndumva ariho twaganisha noneho kugira ngo dutangire tuganishe no ku musozo w'iki kiganiro, kuko nibutsa abari mu kutwumva ko ubu tumaze kuvuga ku bijyanye n'amateka n'amahame n'indangagaciro z'iryo dini, ariko ubwo dutangiye no kujya mu mizi aho tuvuga duti hari ibibazo byaba byarahuye nabyo bijyanye na organisation cyangwa se bijyanye n'akarengane ndetse n'uburyo baba baritwaye muri ibyo bibazo. ubwo rero Pastor Timo dukomezanye nawe, ijambo ni ryawe. urakoze Ashire. Umuvandimwe Eliya bisobanuye neza, gusa akaba namwunganiraho nuko mu by'ukuri nk'uko yabivuze, muri buri dini usangamo ibintu bya up and down. ni ibintu bisanzwe, hari ukugwa hari no kubyuka. usubiye muri Bibiliya hari idini y'abayahudi muri kiriya gihe cya Yesu, muribuka ukuntu bari abantu Yesu yahoraga aciraho iteka, ndetse kubera uburyo babyitwaragamo nabi cyane kandi ntibashake gukosorwa. icyo ni ikibazo kiri cyabayeho mu gihe cyose kugeza n'ubu, no mu itorero ry'abadventiste umunsi wa karindwi kirimo. bakagenda bakaremarira ku kintu ugasanga ntibashaka kukivaho. ubundi bakagenda bakibwira yuko kuba bitwa abadventiste umunsi wa karindwi ari itike babonye y'ijuru, ko ibindi byose ntacyo bivuze. ndi umudventiste ndohoka isabato, ubwo ngubwo ni ukuvuga ko nkiranuka. ugasanga ibintu nk'ibyo ngibyo byabahumye umutima, bikaba ikibazo gikomeye cyane. ndabyibuka iyo nsubije amaso inyuma nkareba kuva muri za leta zabanjirije iyi ngiyi zo mu Rwanda, ukaza ukageza mu gihe cya jenoside kugeza kuri uyu munsi, nta gihe u Rwanda rutabaga ruri mu kaga, nta gihe u Rwanda rutagiraga ubwicanyi, abantu bica abandi cyangwa leta yica abaturage, nta gihe akaga katabaye. ariko nta na rimwe itorero ry'abadventiste umunsi wa karindwi nigeze numva rihaguruka ngo rivugire abantu barenganaga. uko ni ugutsindwa gukomeye cyane, ni ibintu bibabaza cyane. ubundi bitaragera mu gihe cya jenoside, biri nko hafi no mu myaka yabanjirije jenoside bien sûr, abadventiste b'umunsi wa karindwi bagiye baba abadisciple cyane, cyangwa abadisciples ba MRND, bakayigira inshuti kugira ngo barebe ko bakora akazi kabo neza cyane, haba mu bihe MRND yabaga ikora nabi, haba mu bwicanyi, haba mu gutoteza. ugasanga barashaka kwihuza nayo cyane cyane. muri iki gihe murabizi yuko uretse
FPR igenda yinjira mu madini nabo ubwabo ugira ngo harentere babifitemo kuko ubona babiviva babikunda cyane kugenda bakirundurira muri leta bakigira inshuti za leta yatera intera iteye yose uko yaba imeze kose bakikiriza ugasanga bamaze kwinjira muri icyo kintu cy'ikigare cya leta cyaba ikigare kigendanye n'ubwicanyi ugasanga nta kwamagana ubwo bwicanyi bagize na gutoya ahubwo ukabona basa naho bafatanije nayo byaragaragaye no mu gihe cya jenoside abadvantisiti ntabwo twabitsinda cyangwa ntabwo twabica ku ruhande binjiye mu bwicanyi nk'abandi bose babayemo benshi mu 1997 nagiye nari i Kigali mvuye ino muri Canada nagize ibihe birenga 3 byo gusura prison y'i Kigali iriya 1930 harimo itorero rikomeye cyane ry'abadventiste b'umunsi wa karindwi bari barisha abantu baragize bate bamwe babaga ari abadiyakoni abandi ari abakuru b'amatorero baricanye baragize bate nuko ugasanga ni abantu bazi kuvuga abantu bazi kuririmba harimo amakorali ateye ubwoba ariko bikagarukira aho ngaho isano na Yesu Kristo ugasanga ari ntayo. Ikibazo gikomeye cyane cyagiye kiba mu idini nuko bagiye bitwaza idini ukabona ari fiyeri wo kuba abanyedini kumva ngo ni abadventiste b'umunsi wa karindwi bakumva ari ibyo ngibyo bibahagije ariko mu by'ukuri wareba ugasanga nta sano bafitanye na Yesu Kristo kandi ubu Kristo nicyo kintu cy'ingenzi nicyo kintu cy'ibanze kuba umukristo. Abantu benshi ntabwo babyumva ariko kuba umukristo ni ukugira n'isano na Kristo. Niba nta sano ihamye ufitanye na Kristo nta bukristo bwawe, waba uri umudivantisi, waba uri umuprotestanti, waba uri umukatolika, waba uri uwo mu idini iryo ari ryo ryose, niba nta sano ufitanye na Kristo nturi umukristo. Ubukristo ni ukugirana isano na Kristo. Iyo sano rero barayibuze kenshi cyane, baba abayoboke baba abayobozi ugasanga barishingikiriza gusa yuko ari abadventiste b'umunsi wa karindwi. Hari difference between kuba umukristo no kuba umudventiste cyangwa se umunyedini, kugendera ku idini. Abantu benshi mu badventiste bagiye bagendera ku idini ariko ntibagendera ku bukristo. Iyo baramuka bagendeye ku bukristo ntabwo baba baragiye mu kwicana nk'abandi ngo bajye gutemagura abantu. Iyo bagendera ku bukristo bari gukurikira indangagaciro zabo z'uko bagomba kuba abantu bakundana, abantu bafashanya, abantu bakora iby'Imana ishaka, ariko byagiye bibagora bakabicaho bakigira mu byo kumva gusa ko ari abanyedini, ko ari abantu baruhuka isabato, dore ko abenshi isabato yagiye ibabera ikigusha bakigira yuko ari izabajyana mu ijuru. N'abadventiste aho bari bose baba bumva iki kiganiro babyumve, isabato ntabwo ari izabajyana mu ijuru. Gukomeza amategeko, bibwira ngo bakomeza amategeko ntabwo ari byo bizabajyana mu ijuru, ahubwo isano ihamye ikomeye bafitanye na Yesu Kristo niyo izatuma umuntu wese akizwa, niyo izajyana umuntu wese mu ijuru. Icyo rero nashakaga kongeraho gusa ni ukuvuga ngo kenshi abadventiste nabo baratsinzwe, indangagaciro zabo barazitandukiriye bajya mu bindi. Ndibuka mu mashuri twagiye twigamo ekole segonderi nayo yigiye Gitwe, ariko mu bihe twigaga byose ibintu byo gukurikirana na nyuma yaho cyane cyane équilibre ethnique et régional bimaze gukomera cyane mu gihe cya Repubulika ya Kabiri, abadventiste nabo bakoraga équilibre ethnique. Nimwumve namwe abantu b'abakristo, abantu bafitanye isano na Kristo bakajya muri porogaramu, muri policies za leta zo kujya kurobanura bamwe abana batsinze neza ngo kubera ko ari ubu bwoko. Ibyo bintu barabikurikiraga nabo purusa 10
za ekiribure tinike bakabikurikira, ariko ubundi nk'abakristo ibyo byose ntabwo bagombaga kubikurikira. Ni ukwerekana yuko bagiye batandukira mu nshingano zabo, bakava mu ndangagaciro zabo, bagakora ibindi. Nicyo kibazo cyabaye gikomeye cyane mu idini. Yego Ashir? Yego ntabwo nshaka kuguca mu ijambo, ariko ingingo uvuzeho ni nziza kandi iranakomeye cyane, aho urimo kwerekana ko habaho gukurikira icyo navuga amahame y'umuyobozi, ibyo dukunze kwita mu gifaransa ngo la culture de chef. Mbese umuyobozi icyo avuze kigomba kuba icyo ngicyo, ntawe ugomba kukibazaho niyo cyaba ari kibi, kuko ubusanzwe ubuyobozi ntabwo umuntu yagombye kuburwanya, keretse iyo butandukira n'amategeko cyangwa se n'uburenganzira bwa kiremwamuntu. Ariko icyo ndimo kubona nk'uko twagiye tubibona no mu yandi madini, ndibutsa abatwumva ko twabanje gukora ikiganiro kijyanye n'abayoboke b'idini rya Islam, nabo bavuze ibintu bisa nk'ibyo ngibyo, aho berekanaga yuko usanga abantu baba ba ntibindeba cyangwa se baba barukurikira izindi, ariko bakibagirwa ayo mahame yabo, bakibagirwa izo ndangagaciro zabo, kandi bakibagirwa nyine ko kuba ari abadventiste bose b'umunsi wa karindwi mu by'ukuri ari n'umuryango wabahuriyeho, kandi umuryango ugomba gukomera. None Pastor Simeon, ibyo ngibyo ni ibintu tumaze kubona kenshi mu banyarwanda. Ni ibintu mubona byakemurwa gute? Ni ubuhe butumwa cyane cyane nkawe uri pasiteri, ni ukuvuga ngo uranigisha, ni ubuhe butumwa waha abanyarwanda, by'umwihariko abanyarwanda mu idini ry'abadventiste, mu bijyanye n'aka karengane? Kuko ikibazo aho hantu kiri si uko abantu batekereza kurenganya abandi. No mu bihugu dutuyemo twita ko byateye imbere, abantu batekereza kurenganya abandi cyangwa se kubahohotera, ariko kuba dufite igihugu gifite ubuyobozi bugendera ku amategeko ashingiye mu kubaha uburenganzira bwa kiremwamuntu, bituma bikumirwa, ndetse n'ubashije kuba yaca mu nzara z'abashinzwe umutekano, kubaca muri humye agakora ayo mahano ahemukira abandi, usanga bihanirwa n'amategeko. Ariko mu Rwanda no muri Afurika henshi, ariko turi abanyarwanda, reka twibande ku Rwanda, kuko dufite leta itagendera ku mategeko, itubaha uburenganzira bwa kiremwamuntu. Ni gute abantu bo mu idini ry'abadventiste umunsi wa karindwi bagombye kwitwara imbere y'ako karengane cyangwa se imbere y'iyo myitwarire, cyane cyane yuko mu kugira ngo ako karengane kabeho usanga batuma abantu, usanga bavuga bati, urugero ni mu gutanga bati, Eliya genda uhohotere cyangwa se genda uhemukire Ashiri. Eliya agahita agenda akabikora, akibagirwa ko idini rye arimo abereye umuyoboke rifite amahame n'agaciro bitandukanye n'ubwo butumwa baba bahaye bwo gukora. Ni gute abadventiste bashobora kwitwara muri ibi bihe bidasanzwe birimo akarengane ndengakamere? Ni gute bashobora kwitwara ku buryo bakongera gushyigikirana, bakongera kwibuka ayo mahame yabo, bakibuka indangagaciro zabo, ibintu byo guhemuka bakabivamo, cyangwa se bakareka no kuba zarukurikira izindi? Ijambo nari gusubiza Pastor Simeon. Murakoze cyane. Bwa mbere na mbere ni ukubanza bakamenya indangagaciro zabo, bakamenya ibyo bagomba gukora. Bwa mbere, kimwe mu bigomba kuranga abadventiste b'umunsi wa karindwi nk'undi mukristo wese ni urukundo. Bagomba kumenya ko bagomba kugira urukundo. Niba umuntu adafite urukundo, ntagomba guclaiminga yuko ari umukristo cyangwa ko ari umudventiste w'umunsi wa karindwi. Ikindi cya kabiri, bagomba kumenya ko bagomba kuba abarinzi cyangwa se abashumba ba bagenzi babo. Imana yigeze kubaza Kayini iti, Abeli ari hehe? Kuko yari izi ko agomba kumenya aho ari, ariko Kayini agiye kuyisubiza ngo ntabwo ndi umushumba wa murumuna wanjye. Ariko bagomba kumenya ko ari abashumba b'abandi ba bagenzi babo. Twese twaragijwe bagenzi bacu, kubakunda, kubagirira neza, kubarenganura.
none inama natanga ni uko umudivantiste w'umunsi wa karindwi wese aho ari hose akwiriye kumenya ko ari umushumba wa mwene se, ari umushumba wa mwene wabo, ari umushumba w'undi mudivantiste cyangwa ndetse w'undi mukristo, si n'umudivantiste gusa, kugira ngo amukunde kandi amugirire neza. Ntabwo ari ibyo gusa, ahubwo bagomba no kwamagana ababahohotera. Hashize igihe kinini ngarutse kuri leta yacu, leta ya FPR, leta yica abantu, ibahohotera, yiba abantu, ibatwara imitungo yabo, ibatoteza, isenyera abantu. Ni byinshi cyane, ni byinshi cyane. Bikambabaza cyane iyo mbona abadivantiste b'umunsi wa karindwi ntacyo barusha irindi dini iryo ari ryo ryose mu byerekeye ibyo kwamagana ubwo bugizi bwa nabi. Birababaza cyane kandi ntawe bitababaza. Ntacyo itorero ry'abadivantiste b'umunsi wa karindwi ryigeze rikora kuva aho tumenyeye ubwenge. Bamwe turi bakuru cyane, ariko kuva tumenya ubwenge ntabwo nigeze mbona itorero ry'abadivantiste rihaguruka mu bwicanyi bwagiye buba mu Rwanda kuva kera kose kugeza uyu munsi, noneho bwakajije umurego, abantu bapfa buri munsi, hafi buri munsi. Nta na rimwe itorero ry'abadivantiste nigeze mbona rihaguruka ngo ryamagane ubwo bwicanyi, uretse gusa gukomeza bagapfukamira abicanyi ndetse no kubashaka kubagiraho inshuti, akaba ariho bumva batekanye. Nyamara kandi ubuyobozi budashobora kuvugira abo bushinzwe kuyobora, buba ari ubuyobozi gito ndetse ubuyobozi bupfuye. Kuva mu gihe cy'ubwami nabivuze, ukazamuka ukagera kuri repubulika ya mbere n'iya kabiri, ukageza kuri jenoside, ndetse no muri ubu buyobozi cyangwa leta mpotozi, nta kitorero ry'abadivantiste b'umunsi wa karindwi ryigeze rivuga, ndabivuga nkomeje, cyangwa se ngo rikore, ngo ryamagane amabi yagiye akorwa kugeza ubu ngubu. Urabona abantu bose iriya leta imaze kwica, nta na rimwe idini ryigeze ribyamagana. Reba bariya abaturage bahora basengerwa, nongere mbisubiremo, birababaje, nta kidini ryigeze rivuga. Munyemerere mvuge gatoya kuri mushiki wanjye Adeline Rwigara. Iriya leta yishe umugabo we mu 2015, Assinapol Rwigara. Mumbabarire mutoranyije mu bandi kuko iriya leta yishe abantu benshi cyane, ariko aba ari we mvuga gatoya gusa. Yari umuntu ukorera itorero ry'abadivantiste b'umunsi wa karindwi imirimo myinshi. Imwe muri yo yari ubwubatsi bw'insengero. Ndibwira ko ndetse bari baramugize umukuru w'icyiciro cy'inyubako, kuko bari bazi ko afite amafaranga menshi kugira ngo akomeze abafashe mu kubaka, atanga amafaranga mu kubaka urusengero bari barimo bubaka cyangwa se insengero. Iriya leta imaze kumwica mu 2015, ubuyobozi bw'idini bwahunze umuryango we wari usigaye, ndetse ahubwo batangira no kubasureteninga, kubatera ubwoba. Abapasitoro bavuganaga nabo, abakuru b'idini babatera ubwoba ngo bazongera kuvugana nabo bazabagirira nabi. Ibintu birenze kwemera, biteye ubwoba, kuko bari bazi yuko umupasitoro wavugana nabo leta yahita ibona yuko idini ribashyigikiye. Nimwumve aho idini ryari rigeze. Bukeye basenye hoteli yabo, batwara inganda zabo, idini riraruca rirarumira, bararumira, ntacyo bigeze bavuga. Bukeye barabafunga, Adeline n'umukobwa we, babaziza yuko mu byo babajije ngo bavugana na za media hanze, idini riricecekera. Ubwo kandi Adeline bari baramugize umukuru wa Dorcas. Icyo ni icyiciro cyo gukora ubufasha, nk'uko mu byakozwe n'intumwa dusomamo iby'umugore witwaga Tabita, bari witwaga nanone Dorcas, warafashaga abantu cyane. Nyuma za gupfa abantu barahurura bararira cyane. Akazi k'uwo mudamu kari uko gufasha abantu, nicyo yakoraga, yarabyihaye kandi yarabyishingiye, gufasha abantu, kubabohera imyenda, kubagurira imyenda, kugira gute. Nuko noneho icyo cyiciro rero mu itorero ry'abadivantiste kirimo Adeline bari baramugize umukuru wacyo.
bamutwariye hariya hejuru y'uko rwose ari igitangaza kubera ibyo akora, maze ibyo byose bibaye bamuha akato, ntawongeye kumwegera, ahubwo n'uwashakaga kumwegera bakamutureteninga kumuca mu itorero cyangwa kumwirukana mu itorero. kandi si n'abadivantisiti bonyine bagomba kuvugira, ahubwo n'abarengana bose bagombye kubavugira. Niba ari abantu b'Imana, niba ari idini rizima ry'Imana, rigomba kuvugira abarengana bose. So icyo navuga gusa ni uko bari bakwiriye guhindura imibereho, bagahindura imikorere kugira ngo bashobore gufasha abantu bishingiye ku ndangagaciro zabo biyemeje, bashingiye ku mategeko y'Imana, icyo abasaba: kugira neza, kutica, kudahohotera, bashingiye ku byo basabwa na Bibiliya yuko bagomba kugira urukundo, kuko Imana ari urukundo, kandi bakavugira abarengana nubwo batsinzwe bakaba batarabikoze. Ariko igihe kirageze kugira ngo bahaguruke, bamenye yuko bagomba gukora iby'Imana ibashakira ko bakora. urakoze cyane Pastor Simeon ku nyigisho uduhaye no kuri izo ngero uduhaye kandi zifatika. nkaba nagira ngo numve niba bwana Eliya hari icyo yakongeraho tugakomeza ikiganiro kandi tugana ku musozo. bwana Eliya, hari icyo mwongeraho? icyo nakongeraho, kandi nabonye ndakuze, ntabwo nkiri umusore. ikintu gikomeye nabonye ngeze no muri iri torero, nasanze habaho kubogama cyane cyane kubogamira ku butegetsi. biba biturutse hejuru rero, kuko abo hejuru baba bagira ngo bagire ijambo. ibyo twarabibonye. hanyuma rero ntibatandukanye icyo Yesu yavuze ati Kayizari ibye, Imana ibyayo. noneho bikabashimisha rero kubifatanya, kuko hari n'igihe umuntu ushobora kuvuga ati niba wenda ufite manda y'imyaka 5 ukaba utakwemera kuvaho, noneho uti nzahaguma nanone ndinde nsaza, kandi amategeko yabo atabyemera. aho rero haba impaka cyane. umuyobozi nk'uwo rero yitabaza inzego z'ubutegetsi, agasigara adaporotezwe na za ndangagaciro z'idini, agasigara rero atewe inkunga n'izindi nzego zivuye hanze y'idini. ibyo bintu rero byagiye bibaho cyane, kandi nagiye mbibona bitangaje. burya ibintu byose bipfira hejuru. iyo hejuru ari hazima, hasi abo hasi nabo baba bazima. ariko iteka hejuru iyo hagize ikingorane iri hejuru, abo hasi nabo barahababarira. ubwo rero ibyo bintu nagiye mbibona nkabishinja cyane abantu bo mu nzego z'ubuyobozi, ko byagiye bibaho bikageza n'aho wabona ko hari aho umurongo wa Bibiliya utasoma ngo usomye waba utuvuze. tekereza nawe rwose kugeza ubwo hari umurongo utasoma ngo kugira ngo utavuga abantu. yewe rero ndabizi hari n'abavandimwe rwose benshi bazi ko twagize n'iyo ntambara cyane. ikindi cya kabiri mbona ni abantu nyine nk'uko umuvandimwe yavuze, bakunda kugira ikintu cy'ikinyoma cyo guceceka. ibyo Pastor Simeon yavuze ati utavugira umuntu, oya, bagira guceceka. ni uburyarya kandi bukomeye cyane. guceceka, kuruma gihwa, ni icyaha, ni ikinyoma gikomeye cyane. kuko kubeshya ntabwo ari ugupfa kuvugisha ururimi, ushobora no kubeshesha ikirenge cyangwa se kwica ijisho. ariko ikintu cyitwa kuruma gihwa mu kinyarwanda ni ikinyoma kibi cyane, gikomeye cyane, ku buryo umuntu yagucika agapfa ureba, ariko ukerekana ko ibyo wowe utari ubizi. kuruma gihwa, umuntu agapfa ureba, umuntu akagenda akagira akaga ureba. ibyo bintu rero nanone nabibonye, ni ibintu bikwiye kuvaho rwose. abantu kandi
bakagira kwiyegurira imana. Igihe rero nanone niba abadivanti b'umunsi wa karindwi bashobora kwangana, ni urugero kuko nubwo haba n'intambara n'ibindi, nubwo haba imbaraga zivuye hejuru hanze y'idini, usanga no muri bo nabibonyemo, ugasanga nabonye n'uw'induga, ugasanga hari ibyo apfa ni uw'amajyaruguru ugasanga ntiyumva neza uw'ahandi. ibyo narabibonye rero bikomeye cyane. Ubwo rero niba pasitori abatiza mu mazi ngo ndakubatiza mu izina rya data wa twese n'iry'umwana n'iry'umwuka wera, abantu badahuriye rero muri ayo mazina, kuri twebwe abakirisito ko twemera ubutatu, utari muri abo babiri rero se ntabwo uba ugihindutse imico, ntabwo byashoboka. niyo mpamvu uwagombye kuba mwene so usanga ahindutse umwanzi wawe cyangwa ugahinduka umwanzi we, abanyamwigendaho. kandi bene abo bantu mu by'ukuri uretse ko turi abanyamadini, ariko ibyo kujya mu ijuru byo no kuzacungurwa byo uwo muntu aba ari kure yabyo, ntahahurira, kuko tubatirizwa mu iryo zina rya Yesu Kristo, rya data wa twese n'umwuka wera. abantu ngo bipasuye batyo, abo bantu aba ari abakozi ba Satani. ibyo nabikuye mu gitabo cyitwa ngo kwizera mfite, paje 90. urumva ngo abo bantu imbuto zabo ziba zimeze nk'iby'ibitovu n'amahwa bijombana gusa, ntabwo rero bashobora kuzakirirwa mu bwami bw'Imana. icyo rero najya inama y'uko umuntu w'umukirisito yaba umukirisito koko, cyane cyane iyo umuntu yangana. na Yohana yarabivuze, wanga mwene se ntabwo yakunda Imana, ibyo ntibishoboka. rero icyo ni ikintu gikomeye cyane. abantu bari bakwiye kumasha kamwe, ukuntu icyo cyiza cyane. ariko cyane cyane ikintu cyitwa kwanga umuntu no kumwica, ntiwabura kuba wamwica cyangwa ukamugambanira. ibyo kandi ntibyarangiye, biranahari. ubwo rero nagira iyo nama ubwoko nyine buri muri iri torero dufite amahame meza rwose, ariko nanone dukwiye kuba natwe beza. n'ayo magambo nagira ngo nongereho. murakoze. murakoze cyane bwana Eliya ku magambo meza mutugejeho n'inyigisho mutugejejeho. tukaba turimo kugana ku musozo w'iki kiganiro. nkaba nagira ngo Pastor Simeon afate rwose umunota umwe cyangwa ibiri, agire wenda ijambo rya nyuma yagize ku bari badukurikiye. hanyuma namwe bwana Eliya nimuba mubyifuza, namwe mushobora gufata umunota umwe cyangwa ibiri mukagira ijambo rya nyuma mugeza ku batwumvishije, ku batwumvaga, ndetse by'umwihariko abantu bo mu idini ry'Abadventiste, kugira ngo nyine tubakangurire kuva muri uwo muco wo guhemukirana ndetse no kugira uruhare. nk'uko Pastor Simeon yavuze ati, iyo uri mu idini ry'Abadventiste uri umushumba mugenzi wawe. abantu bongere bibuke inshingano zabo z'ubushumba, hanyuma bazisubiremo kandi barengere ubuzima bwabo n'ubw'abandi. Pastor Simeon, mwafata ijambo noneho nimumara kuvuga ijambo rya nyuma mugeza ku batwumva, ku badukurikiye, nanjye ndahita nanzura kuri iki kiganiro. ijambo ni iryanyu. murakoze cyane. icyo navuga gusa ni uko nasaba abayobozi b'itorero ry'Abadventiste b'umunsi wa karindwi kurushaho kumenya inshingano zabo zo kuvugira abayoboke cyangwa se abakristo abo bashinzwe kuyobora. hari ikiganiro twigeze kugira muri Tuganire kuri radiyo Iteme nanone mu bihe byashize, tuganira ku byerekeranye n'amadini. ibi nigeze kubivuga nti n'ubu ndongera mbisubiremo, yuko igihe umushumba ashinzwe kurengera intama agomba kubikora mu bwitange n'umurava, kubera ko ni akazi aba ashinzwe. igihe yashinzwe intama, igihe
agomba kuzivugira no kuzirenganura agomba kubikora. Niba inyamaswa ikomeza kurya intama umushumba akicecekera, uwo nta mushumba urimo. Kubona rero amabi akorwa mu gihugu, abadventiste nabo bagakomeza bakarebera, biratubabaza cyane. Bakwiriye guhaguruka bagashira ubwoba. Sinshaka kuvuga ko bagomba gusuzugura ubuyobozi. Ubuyobozi twese tugomba kubwubahiriza kandi tukabwubaha, ubuyobozi bw'igihugu. Ariko ubuyobozi bw'igihugu bwagiye kurenganya abo bushinzwe kuyobora ndetse bukageza ubwo bubica, ubwo buyobozi bukwiriye kwamaganwa. Kandi amadini Imana yayashyiriyeho, itorero rya Imana yarishyiriyeho kugira ngo ritegure abantu ku gakiza, birumvikana, ariko no kugira ngo ryamagane umuntu wese ushaka guhohotera abayoboke cyangwa se abaharanira kubona ako gakiza. None igihe batabikoze baba batandukiriye ku nshingano zabo. Inshingano y'umukristo ni ukwamagana ikibi n'igisa n'ikibi cyose, abadventiste b'umunsi wa karindwi rero, abayobozi cyane cyane nibahaguruke bamenye inshingano zabo, barebe abo bahawe kuyobora, babavugire, babakunde, babereke urukundo kandi bumve ko bakorera Imana. Ntararangiza ndagira ngo mvuge ku bantu b'abalayike bo mu kidventiste, bo mu badventiste b'umunsi wa karindwi. Maze iminsi numva za audio ndetse na za video nzireba z'abantu b'abalayike bo mu Rwanda bahagurutse bakamagana ubuyobozi bw'itorero cyangwa se ubuyobozi bw'idini, bitewe n'uko ubuyobozi usanga icyo bitayeho cyane ari amafaranga baka abakristo, amafaranga ya 1/10 n'amaturo. Simvuga ko batagomba kuyataka, ko atagomba gutangwa, ariko niho imitima yabo yibereye, ku buryo umukristo batabonamo amafaranga, uwo nguwo ntabwo bamuha agaciro. Niba bahakaguhaye bitewe n'uko hari amafaranga menshi utanga, iyo igihe kigeze ukayabura ukaba utakiyatanga, isano yawe nabo ibirangiye. Ibyo rero ni akaga, ni umuvumo. Aba barayike narabakunze cyane kuko barabihagurukiye, barabwiriza, baragenda hirya no hino, nubwo harimo ikintu cya threat, bashaka kubarenganya ngo kubera ko bataka ubuyobozi, bagashaka ndetse no kubafungisha. Mwumva aho itorero rigeze, biteye ubwoba. Yewe ndagira ngo mbankuraje abo balayike bakore akazi bagomba gukora, kuko itorero rikwiriye kuva mu mafaranga rikava mu mirimo, ahubwo rikajya mu buntu, rikajya gushaka agakiza kabo rishinzwe kuyobora. Kandi gushaka ako gakiza ni ukubakunda, ni ukubayobora neza, ni ukububaha, ni ukugerageza kubarinda babahohotera, nubwo bwaba ubuyobozi bw'igihugu buhohotera abakristo. Itorero rigahaguruka, ubuyobozi bugahaguruka, bukabavugira, bukabaza ubuyobozi bw'igihugu impamvu abakristo barengana, ariko ntabwo bigeze babikora. None abalayike ndagira ngo mbankuraje nabo bakomeze muri uwo murongo, bumvikanisha yuko amafaranga atari ikidini ryashinzwe gushaka, ahubwo ryashinzwe gushaka imitima y'abantu kubera agakiza twese turimo duharanira kandi dushaka. None ndagira ngo mbashimire cyane Bwana Shire n'abari ku buyobozi bw'ibyuma baduhaye uyu mwanya, uburyo ubuyobozi bwawe bushima cyane kandi uburyo wayoboye iki kiganiro cyacu. Ubundi nkaba ngira ngo nkomeze nankuraje abayobozi b'itorero ry'abadventiste umunsi wa karindwi kugira ngo bakore ibyo bagomba gukora, bakomeze mu murongo Imana yabahamagariyemo gukora,
bakomeze mu murongo w'urukundo, umurongo wo kuvugira abo bashinzwe kuyobora, kugira ngo he kugira ikibahuganya. Bwana Shire, ndumva nta kindi navuga kirenze icyo ngicyo. Niba hari ababahohotera, ababica nk'uko iriya leta ikora, bahaguruke babivuge, bahaguruke babyamagane, bamagana akarengane. Nta kidini yaba imaze niba idashobora kwamagana akarengane. Kandi kuva kera kose idini burya iba ifite agaciro, iba ifite ingufu, iba ifite uruvugiro muri leta. Niba idini idahagurutse ngo ivugire abayoboke bayo, nta handi ubuvugizi buzaturuka. Yo ubwayo igira urukundo, yihatire gukunda abiyobora, noneho n'ababa babarenganya ihaguruke ibavugire. Nicyo navuga. Bwana Shire, murakoze. murakoze cyane Pastor Simeon ku nyigisho muduhaye, ku nama nziza zirimo sagesse muduhaye, ndetse no guhitura bagenzi bacu b'abanyarwanda bo mu idini ry'Abadiventiste mu buryo bagomba kwitwara muri ibi bihe, kongera kwibuka ubumuntu, kongera guharanira indangagaciro zabo, barwanya akarengane aho kari kose. Bwana Eliya, namwe mwafata umunota umwe noneho mukagira ijambo rya nyuma mwageza ku banyarwanda. murakoze cyane. ndawukoresha natanga isomo ryandi riboneka muri Bibiliya, igitabo cya mbere cy'Abami. Abantu bazasoma umurongo wa 21 na 22. Harimo igitekerezo cy'uko abasirikari bari bateye umuhanuzi w'Imana Elisha, barahagota aho yari atuye. Nuko umugaragu we ndetse agira ubwoba, nuko umuhanuzi aravuga ati humura wigira ubwoba, ati natwe dufite ingabo zituzengurutse. Noneho rero asenga Imana ati izi ngabo zihuma amaso. Nuko Imana kuko izihuma amaso arazijyana, azigeza muri ka militeri y'abasirikari b'Abisirayeli. Umwami ngo ababonye, nuko aravuga ati ngaho rero, umurongo wa 21 na 22 avuga ngo data mbabarira mbatsindaha. Abo bantu bose b'abasirikari baje batabuhumye, batazi ko bageze mu kigo cy'abakomando b'abasirikari b'Abisirayeli, ati mbabarira mbatsindaha. Umuhanuzi w'Imana aravuga ati oya wibatsindaha, ahubwo mubatekera ibyo kurya. Barabatekera ibyo kurya, bararya, maze ngo asenga Imana ati humura amaso y'izi ngabo. Babonye ukuntu babagaburiye, basanga bageze mu gico cy'abanzi babo, niko navuga. Nuko barataha, barabatezera, barabaherekeza. Bagezeyo babwira umwami bati ntuzongere kutwohereza mu gutera Isirayeli. Ubwo rero umuntu wese akwiye kuba yavuga ati oya kana wimugirira nabi, oya kana uyimutsindaha, have ahubwo mugaburire. Kandi n'igitabo cy'Imana niko kivuga, mwene so nagira atya mugaburire, umugirire neza. Ibyo rero ibyo bintu bikunda kuboneka hanze, nubwo tuvuga n'inzego z'ubutegetsi. Nanone uwo muntu aramusabuza ati have uyimutsindaha. Ikibazo rero ni uko n'abagirirwa nabi ushobora kujya kubona ukabona abantu b'idini barimo nabo barimo kuvuga bati yego kubitaho nga yewe mutera umugeri, akaba ari ahubwo ari umunyadini watanze uwo muntu. Abantu rero bakwiye rwose kuba kwitondera ibi bintu, ni ukwigirira nabi. Ntabwo wagambanira umuntu ngo uzajye mu ijuru, ntabwo wamutsindaho. Icyo gihe nawe Uwiteka yatsinda uwo muntu muri iyi si, ntabwo yazajya mu bwami bw'Imana. Natanga inama rero kugira ngo umuntu wese agire kwigengesera, kandi umuntu akirinda gushyigikira ikintu kirimo imbaraga yahitana ubugingo bw'umuntu. Murakoze. Murakoze cyane Bwana Eliya. Mbere y'uko nsoza, nanjye ubwo nagira ngo ngire icyo nongeraho. Mwatanze ubutumwa bwiza cyane, ubutumwa bujyanye n'ikintu cya solidarite, ibintu bya bienveillance mu Kinyarwanda ngo nabyita gushyigikirana no kubera umushumba mugenzi wawe, aho arenganye, aho asitaye ukamufasha kugira ngo
mukomeze muhaguruke kandi mukomeze mutere imbere. Byumvikane rero ko biba bigoye iyo hari imiyoborere ijyanye igitugu usanga kirangwa ahanini no kutubaha uburenganzira bw'ikiremwamuntu, hanyuma kikitwaza intwaro zo gukomeza guteranya abantu, gucamo abantu ibice, abantu mu nzego zose tugenda tubyerekana, yaba abantu bo mu madini yose, yaba abantu muri za sosiyete sivile, abantu bari mu bya siporo, amashyaka, mbese ugasanga ireme ry'ubumwe bw'abanyarwanda rigenda risenyuka cyangwa se baranarishenye cyane. Ibyo rero bikaba ari n'ibintu abantu bamwe na bamwe twahagurukiye tuvuga duti turabyanze, tuzarwana uko dushoboye, ariko ubumwe abanyarwanda bari bafite cyangwa se bagomba kuzagira buboneke. Indoto dufite zo kugira ngo buri munyarwanda yishyire yizane mu gihugu cye, uburenganzira bwe bwubahirizwe kandi nawe inshingano ze azubahirize, ni ukuvuga ngo n'imiyoborere ibe myiza, imiyoborere iba ishingiye mu kubaha amategeko, kandi byumvikana ko amategeko ubusanzwe aba ajyanye n'ibyo abantu bakeneye. Ibyo abantu bakeneye kugira ngo bazamure imibereho myiza yabo nibyo bihindurwa amategeko, kugira ngo hatagira n'umwe utatira kuri ibyo bintu by'ibanze abantu baba bakeneye. Iyo abantu rero iyo abantu babonye ibisubizo ku bibazo bafite, cyane cyane ku bijyanye n'imibereho myiza yabo, imibereho myiza yabo ni ukubasha kugira aho utura. Leta y'u Rwanda isenyera abantu, ni ukubasha kurya. Nzaramba imirire nabi abantu, ni ukubasha no gutura mu gihugu mu butekanye. Inzego z'umutekano usanga ahubwo zo zikora ako gahomamunwa zihohotera abaturage. Ibyo rero ni ibintu bigomba guhinduka, ni n'ibintu bamwe muri twe twahagurukiye tunashinga n'urunana, ni ukubera ibyo bibazo byose bihari. Urunana rero rukaba ruri muri uwo mugambi wo kugira ngo ibintu byongere bisubire mu murongo, buri munyarwanda yishyire yizane, niyo yaba ari umuntu tutabyumva kimwe cyangwa se tutabona ibintu kimwe, yishyire yizane mu gihugu cye. Amadini yongere yigenge, ubwo bumwe buranga amadini atandukanye bwongere bugaruke, ubwo bumwe bwabuze mu badventiste bwongere bugaruke. Ubwo rero turabwira n'abadventiste yuko urunana rwacu aho ruri naho rurimo kugana, ababyifuza, abumva ko izo ndoto nabo bazifite, bashobora kutugana. Turahari, bashobora kwegera abantu bacu, noneho tukaba twanabasobanurira n'ibirenze ibyo turimo kuvuga aha ngaha. Nkaba rero nasoza mbanza gushimira byimazeyo bwana Eliya waruje mu kiganiro kuri radiyo iteme bwa mbere, turagushimira cyane. Nkongera nkashima cyane Pastor Simeon ku bwitange ugaragaza, ndetse tugira n'ikiganiro gikunze gutambuka ku cyumweru cy'iyobokamana. Ubwo nacyo turakangurira abakunzi ba radiyo iteme n'abanyarwanda bose kujya bagikurikira. Ngewe rwose ndacyumva kandi kikanyubaka, kibamo inyigisho nziza cyane. Ngashimira abantu bari ku buhanga bw'ibyuma, abantu badufasha muri iri koranabuhanga kugira ngo tubashe kuganira, tubashe no kugeza ku banyarwanda ibitekerezo tuba twumva twabagezaho. Hanyuma ngashimira byimazeyo abakunzi ba radiyo iteme ndetse n'abanyarwanda muri rusange bakunze kutwumva n'abazatwumva, kandi nanatashya abanyamuryango ba radiyo b'urunana nyarwanda uruhande impinduka. Mboneyeho kandi no gukomeza mushiki wacu Tabita mu bibazo, mu byago bagize mu minsi yashize. Twagumye ko turi kumwe muri iki kiganiro, ariko kubera izo mpamvu ntiyabonetse, ariko twahamubereye kandi turabakomeje n'umuryango we. Ubwo rero narangiza mbifuriza amahoro y'Imana, nongera no kubashimira cyane ku bwitange bwanyu. Nta kabuza ineza izatsinda inabi. Murakoze cyane, mugire icyumweru cyiza. murakoze. nuko namwe. Yego murakoze. Umutima wa
we